amba Beyonce amaze gutera imbere mu byo gukomeye cyane nitubwire rero ariko nubundi nibiye bikombe wibitse ho na marushuko amaze kujya mu Canada yena bakunzi bawe ku buhanzi bwawe murakoze impamvu abantu benshi cyane batambunaga ariko aba friends banje kuri WhatsApp kuri Twitter kuri Instagram bankurikiranaga cyane nari maze iminsi mu kiruhuko nyuma yo gukora akazi kenshi cyane umuziki gukorera imana ibintu bitandukanye cyane nkuko nababwiye ko ngende gospel artist twa tumaze igihe turi mu bihe byiza cyane amaze kwitabira amarushanwa menshi cyane nitabiriye amarushanwa mpuzamahanga nitabiriye amarushanwa yo koga nitabiriye amarushanwa yo kurya nitabiriye amarushanwa menshi cyane ariko ndakeka kuri kumbaza ku byerekeye umuziki ari amarushanwa yitwa super master nitabiriye nayo ariko nyine byose ni imana yabikoze kandi ubu nibitse ibikombe byinshi cyane ndashimira abafanzi banjye bahora ku mutima igihe cyose umutima wanjye urabakunda cyane ndabishimiye I love you abafanzi banjye mwese ndabakunda cyane ndashimira namwe mujye mudufasha mu itangazamakuru muradufasha cyane namwe mukomeze imana ibahe umugisha nyagasani abahe umugisha ariko mfite ikibazo cy'amatsiko urabona uyitwa Mukamana Beyonce, right? Harundi muhanzi kazi w'umunyamerika kazi yitwa Beyonce Norris, Ramuzu. Hey, noneho akaba nundi witwa Butera Norris wo mu Rwanda. Aba bantu tubwire mufitanye isano cyangwa nuko mamuke gusa mwese asha murahiye wa mugana muri bizungere tubwire. Okay, icyo cy'isano riri hagati yanjye ya Beyonce Knowles na Butera Knowles ubundi Beyonce Knowles nagiye ngo abantu bose babimenye urabona ko ubwiza bwanjye mfite aho buhuriye nabo kuko ndi mwiza nabo ni beza rero Beyonce Knowles ni mukuru wanjye wo kwa nyokorome wa sogokuruza wumva icyo sano wumva rero naho ni hafi tu aramfasha cyane aranyinspira cyane aramfasha cyane in fact she's my role model yeah ari Butera Knowless akaba na Beyonce Knowless n'abahanga cyane muri mba kandi urabona ubwiza bwacu buriya butuka ku mana imana nidufasha cyane kufite umunekeza ntutangare kuba ndi kurya umuneke kugira ngo ijwi rimanuke neza kandi urabona ko najyanishije abahanzi dukunda kujyanisha cyane ariko wihangane nazanye umwe wowe uravuga cyane ntabwo uririmba cyane tugere kuririmba dukenera imineke cyane ibyo navuga ku isano dufitanye pardon ubundi nta muntu uvuga nibyo kurya yari kurya ariko njyewe muraza kunyihanganira kubera ko iyo ntariye umuneke ijwi ryanjye ntabwo rimera neza ryaritangiye no gusarara ndashimira cyane abafanzi banjye bahora iruhande rwanjye baranshigikira baransengera ndashimira umuryango wanjye ndashimira oh my goodness nshimira buri muntu wese udufasha muri iki gikorwa kandi ubona ko industry yacu itangiye kugira ahantu heza cyane hashimishije murabona rero ko atubwiye byinshi cyane isano afitanye na iriho amasano abaho ariko sinzi niba abaho ariko amasano atubwiye tuyakire ko ariho akaba rero turi kuganira ku musozo w'ikiganiro cyacu twagiranye na Mukamana Beyonce ariko tubwire nakayigashya tuzaniye muri studio abantu bari bagukumbuye cyane nakayigashya tuzaniye koko tubwire
urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Mfite udushya twinshi cyane. Nk'umuhanzi ukunzwe cyane ku isi, Beyonce, Mukamana, kandi w'umunyarwandakazi ufite indangagaciro y'umunyarwandakazi, kandi uharanira kwigira, nge kundeba gutya ndacyari sugi nta bintu bindi byose bitoya to nta n'umuhungu n'umushoro no kuzanwa nkoreho, kuko ngewe ngomba kurinda usugi bwanjye. Ingumba biki rero ngemba biki ndirimbo nchasha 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 nziza cyane zifite ubutumwa bwiza bwa butumwa bwinjira mu mitima y'abantu bukije mu mitima y'abantu bukicaramo bwamara kwicaramo bagahinduka nabo bagahinduka bagahindura abantu mbese ni ya message yinjira cyane cyane. Ubu rero hari indirimbo mfite itwa remix, iyo ni remix ni indirimbo you mwe mu muhanzi hano mu Rwanda dukunze cyane, ariko ngene kore remix ya my video. Aha, murabona rero ko Beyonce yashaje, ariko Beyonce mbere yuko tureba video wadushiriho akapera nk'ijwi ryawe, none umaze no kurya n'umuneke w'ijwi ryawe rimeze neza cyane, dushiriho akapera. Okay, urashaka akapela? Kubera ko maze kurya umuneke, ijwi rimeze neza, kambariri imbere akantu gato cyane mbere yuko tureba iyo video. I follow you on Instagram, follow you on Twitter, follow you on Facebook, follow you in the restaurant, follow you in the toilet, follow you in the church, follow you. Aha, umva wizwe indirimbo ya matsiko. Ngaho turebe iyo ndirimbo, ngaho. Nizere ko yabashimishije cyane, nifatira akaruko nge kumubwiherero cyane.